Bagenzi banyu bataraza ntabwo amasomo twatuyagaritse amasomo agiye gukomeza tugiye kubanza kubamenyesha amategeko y'ikigo cyacu kuza ku ishuri saa kumi n'imwe ibyo nibyo ntabwo byashoboka nk'uko misha bivuze njyewe iyo saha yisamuye misha avuze iyo saha ubundi niyo twagakwiye kuza kuri iki kigo ariko nyumvira ngo saa kumi n'imwe ariko animate wowe uri kwivugisha gutyo uyoboye ko leta yashyizeho kuza kwiga saa tatu nkanjye animate reba ukuntu ungana ubungubu urumva izo saha naba nakangutse ikindi kandi umwana akora ari uko yaryamye mfasha ntabwo utagize umwana ufite umutwe ungana gutyo abaho ikindi kandi abana ari kumwe na ba nyina umva mwese ibyo byo mwivugisha ishuri ni ikosi urumva ntabyibure ntabwo tumazemo icyumweru wajya tumazemo umwaka karakara itegeko rya gatatu kujya ku bwiherero ntibyemewe irya kane ariryo rya nyuma kujya muri ranje amazi nta muntu uzayabaza kujya muri ranje amasahani muzamuyariraho muyakombe muyakeshe kandi utazajya umuntu ubaza amazi yo kunywa birikiya aha bamenye yuko wangirije isabune y'iwanyu umesa buri munsi bagukata amanota cumi n'abiri uzana agasuzuguro tugutema burundu se nk'amwe b'abayobozi ntabwo muzajya mujya ku bwiherero ajyaho wanzwe sha uzatwikorera mu rugo itegeko rya kane rivuga ngo kwiyogoshesha ukicongesha ni ukugutema burundu ese animate ni ukugutema umutwe cyangwa akaguru urumva aribyo ngibyo mugere mu mashuri aho mwiga buri muntu wese aho yiga ndaje gucungira umuntu ndahita animate ugiye mu biki ninenge kora ko ari umuntu urimo nta kibazo kutagiye muri bureke bureke yanjye ndayikorera ahangaha nawe urabangama wanditse pasi n'inyarira ntabwo nituma bazi mbabarira bazi ni ukunyara gusa yewe shandaho n'amategeko n'ishyirahamwe